iyo uvuze izina Black BDD bamwe bahita bumva umusahuzo w'umukinyejana cya 18 yahoze ari umupirate aba ni barushimuse wo mu munyanja niko bitwa Edward Teach yakoreye ubwongereza nk'umuntu wigenga mu ntambara y'umwamikazi Anne kugeza intambara irangiye mu mwaka w'1713 umwuga w'ubusambo yawutangira muri Caraïbes hamwe n'umupirate mugenzi we Benjamin Horngod mu mwaka w'1717 nyuma ya Horngod yamuhembye ubwato yifashishaga mu gushimuta ndetse no kwiba Black Beard ubwo yatangiraga kujya ashimuta akiba imizigo y'amato yose yabaga anyura mu nyanja uyu mwuga yawutangiye yikora ku giti cye ari wenyine gusa mu nyuma yaje gusubira inyuma ajya kwiba umwamikazi w'ubwongereza Anne uyu yahozeho ahakwaho amukorera ubwo Black Beard yaje kwiba wahoze ari nyirabuja umwamikazi w'ubwongereza Anne yibwe ubwato sibyo gusa kuko uyu mugabo w'ubwanwa bwirabura yanyaze Anne abakozi bagera kuri 300 Black Beard we n'abantu be ubwo bafataga ubwato bakerekeza muri Caraïbes aho bakomeje mu nyanja ya Atlantika iherereye muri Amerika ya ruguru barangwaga n'iyicarubozo bakoreraga abakozi b'abacuruzi n'abagenzi kwiba imizigo no kwamamara nk'umwe muri barushimusi bazwi cyane mu mateka ku rugamba Black Beard bamwitaga inyamaswa izwiho imbaraga zidasanzwe byongeyeho kandi amateka avuga ku ishusho ye isura ye yabaga iteye ubwoba mu mutima cyangwa mu maso y'abandi basare akagira umusatsi wirabura n'ubwanwa atajyaga yogosha ishusho ya Black Beard yahigwaga kenshi bitewe n'ibikorwa yakoraga byo kuyogoza abatunzi bari bakomeye muri ibyo bihe no kumena amaraso yabo abenshi iyo bumvaga iryo zina cyangwa bakabona amabendera ye imitima yabo yahindaga umushyitsi umwamikazi Anne byageze aho yumva iryo zina Black Beard agahinduka akagira ubwoba Black Beard uzwi ku izina rya Edward Teach wavutse agana mu mwaka w'1680 mu mujyi wa Boston mu gihugu cy'Ubwongereza yapfuye kwa 22 ugushyingo mu mwaka w'1718 afira ku kirwa cya Ocracoke giherereye muri Carolina y'Amajyaruguru numwe muri barushimuswi bazwi cyane mu mateka wabaye umuntu ukomeye mu migenzo y'Abanyamerika amateka avuga ubwana bwe n'inkomoko ye ntabwo bizwi kuko ya mama yakuze yamenyekanye cyane nka Edward Teach nubwo icyo gihe imigenzo ya barushimusi abenshi bakoreshaga izina rye Black Beard nk'irihimbano mu gihe bishoraga mu bikorwa by'ubusambo ntabwo ryigeze rimenyekana yatekerezwaga ko yakoraga nk'umuntu wigenga ku Bongereza mu gihe cy'intambara yari ishyamiranyije Abongereza na Espagne mu mwaka w'1771 Black Beard yumviswe bwa mbere nk'umusahuzi mu mpera z'umwaka w'1716 mu bwato n'intambara ndetse n'ihorera ry'umwamikazi Anne bitatinze yamenyekanye cyane kubera uburakari ku nkombe za Virginia Carolina no mu nyanja Caraïbes mu mwaka w'1718 Black Beard yashinze ibirindiro bye mu majyaruguru ya Carolina aho yegeranyaga akakusanya ku gahato imisoro yavuye mu bwikorezi maze agirana amasezerano yo kugabana ibihembo na Charles Eden wahoze ari guverineri wa Carolina y'Amajyaruguru na guverineri wungirije wa Virginia Alexander Spotwood gusa igihugu cy'Ubwongereza n'umwamikazi Anne baje gukomeza guhigira hasi hejuru uyu mugabo w'ubwanwa bwirabura aho umwamikazi yaje kohereza ingabo zirwanira mu mazi kugira ngo zimugarurire ibyo Black Beard yamunyaze izi ngabo zari ziyobowe na Lieutenant Robert nyuma y'intambara yari ikomeye Black Beard yaje kuba yatsindwa umurambo we bawuca umutwe we ushyirwa ku bwato bwa Bowsprit bwari ubwato bwa Robert usibye ubwanwa bwirabura bwamuhesheje izina ikintu cyagaragaye cyane mu mugani wa Black Beard ni ubutunzi bwe bunini bwashyinguwe butigeze buboneka kandi birashoboka ko butigeze bubaho ibicuruzwa amajana byavumbuwe mu myaka 40 yakurikiyeho harimo ibikoresho nk'ibisasu hamwe n'inkota ndetse n'ibindi ubuzima bwa mbere bwa Black Beard burwikiriwe n'amayobera kandi nibike bizwi kuri we ibi bishoboka ko biterwa n'uko abambuzi benshi bafashe amazina kugira ngo birinde kwimenyekanisha mu bihugu byabo bitari ngombwa ariko inyandiko zerekana ko Black Beard yari pirate w'amayeri washoboraga gusoma no kwandika no kuganira mu bwisanzure n'abacuruzi ibi byarusheho kwerekana ko yakomokaga mu muryango ukize mu Bwongereza ariko hari bike bizwi mu buzima bwe bwa mbere dukurikije iby'amateka y'umwanditsi Charles Johnson hamwe n'amateka ye ya rusange y'abapirate bazwi cyane mu mwaka w'1724 Black Beard yari umuntu wigenga mu Bwongereza mu gihe cy'intambara yo kuzungura kwa Espagne izwi kandi ku izina ry'umwamikazi Anne maze agera muri Caraïbes mu ntangiriro z'ikinyejana cya 18 yabaye pirate yinjira mu gatsiko ka Benjamin ahagana mu mwaka w'1716 yari afite icyicaro i Nassau mu rwobo rw'abambuzi muri Bahamas umusatsi we mwinshi cyane mu maso y'umwongereza Edward Teach ntabwo ari impamvu ugiye wonyine yamenyekanye nka Black Beard yari icyamamare cyamamaye kubera ko mu gihe cyo kwibasira amato y'umwanzi
isura ye yamurikiwe n'umuriro yagaragaye nk'ishusho y'abadayimoni yahoraga yibuka abanzi kuri aya mayeri n'andi yafarwaga nk'inzobere mu iterabwoba yakwirakwije iterabwoba mu nyanja mu ntangiriro z'ikinyejana cya 18 hamwe n'ubwato bwe umwamikazi Anne's Revenge yari afite ubwato bufite imbunda 40 nubwo Blackbeard yari azwiho kuba inkora maraso n'igitugu yahoza ari umuyobozi ukunda gutekereza agakoresha ubwonko imbaraga akazikoresha aho biri ngombwa nafungwa yagiriraga nabi yabo kuyica urubozo cyangwa kuyica mu kimwe amayeri y'abasare cyangwa barushimusi yose yabaga yazi ariko yahoza ari umugabo ukunda ubwumvikane yaba mu bayobozi cyangwa ahantu yagiye anyura hose yakundaga kubahereza impano cyangwa amabwiriza y'ibicuruzwa byasahuwe kandi yakundaga kureshya rubanda akaba hakaruswa urugero ni guverineri wa California y'amajyaruguru Charles Eden yamuhaye ubwato igihe Tichy yari hafi gutakaza uruhushya rwe Eden yongeye kumuha ibyo kurya maze Edward Tichy arongora umukobwa wa guverineri Charles Eden wari ufite imyaka 16 abo umugore we wa 14 bivugwa ko Blackbeard yari afite hagati y'imyaka 35 na 40 igihe yicwaga na Lieutenant Robert hamwe n'abantu be bo mu Bwongereza uyu munsi ibikorwa bye bimaze kuba imigani kwa 2022 ugushyingo mwaka w'igihumbi 1718 urupfu rwa Blackbeard igishushanyo kinini cy'ibisambo cyasanzwe mu cyumba cya David Jones imvugo ya pirate yo gushaka satani munsi y'inyanja kuri uwo munsi mu museke igitero gitunguranye cyagabwe n'ingabo z'Ubwongereza ziyobowe na Lieutenant Robert hafi y'amajyaruguru ya Ocracoke ahangaha niho hari hari ibirindiro byiwe aho ingabo z'Ubwongereza zaje kuba zabifashwamo n'abazamu bari barinzi zamu aba bazamu bazitungira agatoki aho yakundaga kugangika ndetse n'abantu be nyamara ntabwo bari bazi intambara yakurikiyeho ko yari ikomeye imbunda zikomeye z'ubwato bwa Blackbeard zahitanye abasare bagera kuri 29 b'Abongereza bibiri bya gatatu by'abasare bahari bose barapfuye ibyakurikiyeho byari amaraso ku bambuzi bo mu nyanja Blackbeard hamwe n'abakozi be badafite imyitozo ihagije ntabwo babashije guhangana n'igisirikare cy'Ubwongereza bose basize ubuzima umubare w'ibikomere ku mubiri wa Captain Blackbeard n'ikimenyetso cy'uburwari yarwanye ibikomere bitanu by'amasasu n'ibikomere 20 ariko abari aho ngaho gusa nibo babibonye nyuma y'intambara umurambo wa Blackbeard wajugunywe mu nyanja umutwe we washyizwe ku muheto w'ubwato bwa Royal Navy kugira ngo yereke abantu bose kumwe muri barushimusi bakomeye b'icyo gihe yapfuye igihe cyaranze intangiriro yo guhiga barushimusi muri Caraïbe imwe mu ntambara za Blackbeard zo kugera ku cyubahiro nyuma y'ibinyejana bitatu kwari kugaragara kubera ko yaraza akamaro k'ishusho ye kugira ngo atere ubwoba abashobora kuba bahohotera abandi yakunze kugaragara ku rugamba afite imikindo y'amabara menshi yometse ku bwanwa bwe inkuru zimwe zivuga ku bwanwa bwe ndetse n'ingofero nini yambaraga byatumaga yifashisha umwotsi mu gihe cyose cy'urugamba bigatuma habaho igihu cy'ibicu bidashira kandi agatera ubwoba abamurwanya aho bamugiranyaga n'umudayimoni mushya uva ikuzimu aho yagaragaye yambaye umukara afite pistoli nyinshi zimuzengurutse yambaye mu gituza hatitawe ku kigereranyo cy'imigani n'ukuri ikigaragara n'uko iri zina Blackbeard n'abantu be abahohoterwaga muri ibyo bihe bari hebye nyuma yo kumva iyo nkuru yica mugongo abari basigaye bose bacitse intege kubwo kubura kapiteni wabo urugamba rurahagarara bacika intege umwanditsi Sarah Clifford wakomokaga mu muryango wabaga ku nkombe ya Carolina y'amajyaruguru mu binyejana byinshi yavuze yuko ishusho y'inkora maraso ya Blackbeard yumvikanye cyane mu migani ya Hollywood y'amafilimi y'ibisambo kuruta uko yabikoraga n'icyubahiro cye Edward Teach yabaye pirate wibaga ibintu byose ariko nabwo yari umwe muri barushimusi b'amato bungutse byinshi mu byo basahuye urugero muri ba pirate b'amateka bungutse byinshi ndetse ibyabo bakapfa babiriyeho ni nka Henry wahoze ari rushimusi kabuhariwe wafashe ubwato bufite ibiro amajana n'amajana ya zahabu hari mu mwaka w'igihumbi 1695 cyangwa undi rushimusi wirwaga Robert uzwi ku izina rya Blackbeard wari ushinzwe gusahura amata 100 mu gihe kimwe aba bapfuye bamaze kurya ku byo basahuye no kuyogoza rubanda gusa Blackbeard yarinze yicwa ubutunzi yasahuye ataburiyeho kuko yari atunze ingano nyinshi y'ubutunzi buhenze amazahabu atazwi ingano kugeza n'ubungubu haracyashakishwa aho yaba yarabihishe bivugwa ko ubutunzi ubwari ubwa Edward Teach bugezwe kugeza ku bintu byakuwe mu bisigazwa by'umwamikazi Anne ibyinshi muri byo bikaba ari by'igiciro ariko nta kimenyetso cyerekana ko uyu mupirate yari afite igihe n'ibisabwa byo gukusanya umubare w'amazahabu n'imitako ku rundi ruhande nubwo yari atunze mu bijyanye n'amafaranga impano ya Blackbeard yo kurwana intambara no kubaka ishusho y'imbi y'ubugome yamugize ikirangirire muri barushimusi bose mu mateka y'ubujura Blackbeard kapiteni w'ibisambo kuvuga kuri Blackbeard ntago bivugwa gusa mu Bwongereza
kuko yaje no gutitiza igihugu cy'u Bufaransa hari mu mwaka w'1717. Ubwo Blackbeard yafataga ubwato bw'abacakara bw'abafaransa bwa toni 200 bwari bufite abakozi bagera kuri 75 kandi bwari bumaze gushyirwamo imbunda 16 hakiyongeramo izindi mbunda 40. Umwamikazi Anne uvugwa yari umutegetsi w'Ubwongereza mu gihe cya Blackbeard ubwo yamukoreraga bikirwa nk'umuntu ubikora ku giti cye. Byari mu gihe cy'intambara yo kurwanya Espagne n'Ubufaransa kandi byabereye ahanini ku butaka bwa Amerika. Ubwato bw'Abafaransa yabufasha agarutse avuye mu gitero cyagabwe muri Afrika gifite imizigo y'Abanyafurika bagera kuri 516 bari gukoreshwa nk'abakozi ndetse n'ibiro birenga 9 bya zahabu gifu. Nyuma y'intambara y'ubwo bwato Blackbeard yasize imbata ku nkombe afata bamwe mu bakozi maze arekura abo bapolisi kugira ngo bagende mu bwato butoya. Abafaransa bongeye kwegeranya imbata mu bwato ubwo hari hashize icyumweru amato y'ibisambo yari yuzuyemo abagabo 400 bahagaze kugira ngo bafate kandi basahura amato yinjira nasohoka mu mujyi. Kimwe mu byo barushimusi basabye kugira ngo barekure icyambu cyari ingwate yafashwe n'ukohereza imiti yatanzwe nyuma y'iminsi mikeya. Iminsi iterabwoba ntabwo yamaze kabiri. Mu ntangiriro za Kamena mu mwaka w'1718 muri Carolina y'Amajyaruguru hari inkuru zivuga ko Blackbeard yabigambiriye ubwato bwe bwari pirate buzwi cyane ku buryo atashoboraga kugenda mu bwato buto. Ibisigazwa by'ubwo bwato byabonetse nyuma y'imyaka 2078 hari mu mwaka w'1996. Ibisigazwa bya pirate Blackbeard byavumbuwe nyuma y'imyaka 300 nyuma y'uko ubwato bwe bwataburuwe munsi y'inyanja hasi mu birometero 300. Ibyo babonye ni kimwe muri bitatu biva mu bwato bw'umwamikazi Anne kandi byazamuwe ku nkombe za Carolina y'Amajyaruguru. Ishami rya Leta rishinzwe umutungo w'umuco rivuga ko icyo gikorwa cyakorewe mu mazi ya metero 20 z'ubujyakuzimu. Kuva icyo gihe ibintu bisaga 2,280 byaravumbuwe. Ibiri mu bisasu, zahabu, amasahani, ikirahure, iminyururu, imikufi n'imigozi nibyo byari byuzuye muri ubwo bwato. Ubwato bw'icyamamare umwamikazi Anne's Revenge bwari bwarajyanywe na pirate Blackbeard mu rugendo rwabaye hagati y'umwaka w'1717 ndetse n'umwaka w'1718. Bwerekanye ibimenyetso bishya by'amateka bifasha kumva imikorere y'abambuzi mu Bwongereza. Igikorwa cyo kubigarura cyakozwe ku bihangano biboneka mu bisigazwa by'ubwato bwasesenguye ibice 16 by'impapuro. Amaboro yabonetse avuga ko Blackbeard yari azi gusoma. Impapuro zavanywe mu kanwa k'ibibunda binini bitwikiriwe kandi bifunze. Nubwo hashize imyaka 300 mu mazi, ibisigisigi byashoboye kugarurwa kugira ngo bisomwe. Mu mabaruwa 16, 7 berekanye inyandiko isomeka. Ibyanditswe byavumbuwe byari bikubiyemo inyandiko zo mu bitabo na kopi z'ibice. Bivugwa ko amazina yakundaga gukoresha yari Edward Teach. Bivugwa yuko yari amazina ye kandi inyandiko zerekana ko yavukiye mu mujyi wa Bristol uri ku nkombe z'Ubwongereza. Yaje kwinjira mu bucuruzi bwo gutwara abantu. Blackbeard yari umuntu wigenga mu myaka yamaze mu nyanja, ariko hari itandukaniro rito hagati y'izina ryigenga na pirate. Barushimusi bari bafite umudendezo wo kwiba imizigo iyo ari yo yose bashakaga. Blackbeard yari amaze imyaka atera ubwoba inyanja yose. Yategetse amato imyaka 2 gusa kuva mu mwaka w'1716 kugeza mu mwaka w'1718. Usibye ubwanwa bwe n'ikirangantego, Edward yari azi ko ashobora gukoresha neza ishusho ye ku nyungu ze, ku bantu be n'abagwate, aho gukoresha urugomo. Yakoraga cyane cyane mu gusahura ubutunzi bw'ibyuma by'abakoroni mu Burayi nka zahabu, ifeza n'imiringa. Ariko mu mwaka w'1717, Blackbeard yakoranye na pirate Benjamin mu gusahura ibiro bisaga 120 by'ifu ya zahabu mu gace kerwaga i Havana. Muri uwo mwaka wo gusahura, ubwato bwavuye muri Portugal bwerekezaga muri Amerika bwibwe n'abakozi ba pirate Edward Teach. Ariko ibyavuye muri icyo gice ntabwo byari bizwi nk'uko byari byitezwe. Abakozi bari buzuye muri za zahabu ndetse n'ubundi butunzi bahisemo gusahura ndetse no gushyira imbere izindi ndagagaciro, maze bafata za divayi zose mu bwato basiga ubundi butunzi bajya kwisindira. Kimwe n'abandi bapirate beza bose, Blackbeard nawe yari afite Jolly Roger, izina ryahawe amabendera ya pirate. Ubusanzwe yerekanaga ikintu kimwe, akaga. Ibendera rya Edward Teach ryari rigizwe n'amahembe ashushanya Satani ubwe afashe inanga n'ikirahure cy'amasaha mu gihe yerekanaga intwaro ye ku mutima. Ibyo byose byabaga biri mu ibendera ry'umukara hamwe n'igihanga cy'amagufa abiri. Edward Teach
yapfuye kwa 2022 gushyirwa mu mwaka w'1718 ubwo yaraswaga ishuro 5 akanaterwa icyuma ishuro 20. Ingabo z'Ubwongereza ziyobowe na Lieutenant Robert zahanuye pilote uzwi cyane ku mayeri menshi igihe Black Blitz yinjiraga mu bwato, aho izi ngabo zari zirangajwe imbere na Robert zimuhundaguzaho ayo masasu angana gutyo. Naho bitahagije, baje kuhita bamusanganiza ibyuma byinshi mu gatuza baramupfumagura. Black Blitz yaciwe umutwe maze umutwe we umanikwa ku muheto wa Robert, igihanga cye agishyira imbere ku bwato kugira ngo aburire abandi aho ubu bwato bwari buri kwerekeza mu ruzi rwa River Hampton muri Virginia. Mwakoze kubana natwe, reka tuzasubira ubutaha. Naho njye ndakiza Imana ibi. Shalom.